Eba abakozi bo mu rugo hataba barakize. Gute se? Ntabyihorera. Nk'ubu ngubu ndi kumesa utu twenda, ngiye guteka, nimara gushya ndarya. Kandi niba urabanza kwiyarurira byinshi. Nyine najabura amazi. Njye ndashabura, ariko hari igihe mperuka kuvura amabura nyine arahansanga ubwo ko kugira ngo kiro numve ko umunyu wakora. Ariko nta rushyi yaguteye? Ifite abakozi ba leta bahagaze nabi, kandi ku kwezi barampemba yuzuye. Ntabwo bagukata? Iyo mubona n'abakozi bo mu rugo barakize waraye. None se nka buriya sobuja gusaza uri kujabura, kandi azi ko umugore ari we wumva ko umunyu wakoze, wamubwira ngo iki? Kandi ntetse, umugore wese aza mu gikoni mwana. Ntajya agira. Maze ngo niwe Ahaza aje ukwarurira. Kumpa ibyo guteka gusa. Yanze ngo niwe ukwarurira. Ya, kwarura ndiyavuye ko mbisiga mu masafuriya, byaba mbijyanye ku meza. Ko wakize mana. Njyewe buriya nubwo nakabamo akazi ko mu rugo mwana, kararyoha, ni uburyohe kabisa. Noneho ntabwo uzi rero muri iyi minsi uzi ukuntu amaradiyo yungutse mana. Muri iyi minsi radiyo zarungutse kubera ko buri radiyo yose uri gushyiraho ukahasanga umusenzi. Umujyi. Umusenzi. Wowe uri gutuka pasiteri mwana? Oya, ntabwo Murase. ndi kubatuka. Nose si abasenzi niba bagiye kuri radiyo gusenga? Hasi ubundi korona virusi yaje. Korona virusi ngo yaturutse mu Bushinwa, Munsi ariko igera inaha gute? Bavuga yuko bayitegeye indege. Indege? Yaje mu ndege nk'abandi. Indege zo mu Rwanda mani zarahagaze, ntabwo Oya, zikigera. yaje mu ndege nk'abandi bagenzi bose. Korona virusi nayo yarishyuye kugira ngo igere muri Afurika. Nimba arayishyuje? Yarishyuye, ntawamenya ngo yishyuye. Ndi gusa no kubona abagenda mu ndege, uzi aho bishyura? Nonese kuki bahagaze kandi indege? Wowe wari wagenda mu ndege? Njye nayigiyemo muri expo ya yindi y'umwicundo izunguruka ngo vuuu.